Abanyarwanda, hari ibintu murimo murabona, ni umuvumo kabisa utego. Byanagira ngo mbabaze abantu barimo kwicana, ntabwo ari byo, ni umuvumo. Usanga abagore, abagabo barimo bayicana, ariko abana nibo babigenderamo. Nagira ngo mbabaze nimba nta tegeko rihana izo nkozi z'ibibi. Kwanjye nabona igihano cya burundu ntacyo kimaze. Mfate ingegera muzirase, kubera ko n'ubundi nta burere bwiza n'ubundi zizagarukana. Ubwo si ibyo bintu murimo murakora ari ibiki? Bariya abana baba basigaye hariya bakabona ziriya ngegera zigaruka se, murabona bizagenda bite? Njyewe bitabaye ibyo, njyewe ndaza nk'umuhani kandi ndaba nturutse ku mubumbe. Njyewe ndabemeza, bitabaye ibyo njye mumpe uburenganzira nkwereke, urumva bahuwe mu muyaga, kubera ko n'ubundi nta heza h'isi izo ngegera ziri mu gukora. Ntimunyumve nabi, ntabwo nasinze, kandi iyo naba nasinze nayibure, urumva? Mufate izo ngegera muzirase zikomeza kwicana, kuko iyo nibitagenda gutyo ntabwo muraza kubasha kubikontorora. Ndabaye si ngaho nibereye, ako kazi mukadure tugakora, kuko cyatubyaye tubafugira. Mujye mubajyana muri Afghanistan bajye kurwana, aho kugira ngo mubafunge bajye ibigori by'ubuntu, bajye imisoro y'abaturage, kandi iyo misoro yagatuza abo bana baba basize ingegera gusa pa.